Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo nyine basuhuje, muri kumwe na Musabyimana Gaspard hano muri studio za radiyo inkingi Bruxelles mu Bubiligi. Turi kuwa gatandatu ku itariki ya 11 y'ukwezi kwa 12 muri 2021. Muko bisanzwe rero ngiye kubasesengurira ku kintu nabonye muri iki cyumweru cyane kwibaza. Icyo kintu n'uruzinduko Perezida Kagame yagiriye muri Tanzania ku itariki ya 8/9 muri uku kwezi. Iyi nkuru yanteye kongera kwigarukaho, navuze ntari koko ntiburya abanyarwanda bavuga ngo bambisi ntakurura. Bambisi ntakurura no kuvuga ko irebye Kagame ukuntu yikananshuye kuri Tanzania, none ukabona asa n'ugenda yomboka, asa naho agiye kubakeza, usanga koko uwashaka mu isi yagiye yitonda. Murabyibuka ko Kagame yagize akikoma Tanzania igihe yategekwaga na Jakaya Kikwete. Icyo gihe Jakaya Kikwete yamubwiye ati ariko wowe Perezida Kagame, abo bantu uhora uvuga bahora basa naho bashaka guhungabanya umutekano w'igihugu cyawe, wazabashatse mukavugana hanyuma ibibazo bikajya mu buryo ko ari cyo kibazo gihari. Icyo gihe Kagame yamubwiraga abantu ba FDL cyane. Icyo gihe Kagame yifashe guhanga rwose, asa n'umuzambya, mubwira ndetse icyo gihe ko atazamenya cyamukubise. Nagerageje gushakisha nongeye kubona ijwi aho Kagame yabivugaga, umvaga afite n'umujinya rwose. Kuvuga rero ngo ntazamenya cyamukubise, yashaka kuvuga ati nzakwica ni handi hawe. Iryo jwi reka nze ndibumvisha nabo murabyumva, murumva ko harimo ubukana budasanzwe. N'aba ngabo bumva ejo bundi batangiye kuvugira ngo intera hamwe na FDL ngo abantu bumvikane nabo njye nabonerwa njye mpaka kuri icyo ngicyo, kubera ko I just wait for you at the right place and I'll hit you. Ntabwo rwose njye nta nubwo nanamushubije, ntabwo nigeze njya ariko birazwi ko there is a line that you can't cross. Hari umurongo udashobora kurengwa na rimwe bishoboka. N'aba bitize ntera hamwe bagomba kuba bumva barabavugiye bagashyugumbwa n'ibi bigarasha bindi bikorana nabo bakumva ko babonye noneho icyaha cyahindutse politiki zabo. They never know what has hit them. They can't. Hari umurongo utarengwa, ntibibaho. Ubu ngubu rero murabona ko Kagame yagize atya akomboka akajya muri Tanzania. Yagiye muri Tanzania rero nabyo nibisanzwe, kuko muribuka ko Perezida Magufuli yapfuye mu minsi ishize, hari ku itariki ya 18 y'ukwezi kwa gatatu niho bamushyinguye. Icyo gihe Kagame ntiyagiye, kandi murumva kudatabara umuvandimwe. Mwibuke ko Kagame na Magufuli bari za inshuti zakadasohoka, niba koko bari inshuti. Muribuka ko Magufuli aza mu Rwanda Kagame yamuhaye inka. Reka nze ndebe niba nabibona mu binyamakuru. Icyo gihe yamuhaye inka, reka turebe nahangaha. Babona bahagaze nyine bakira izo nka. Ariko amaze gupfa ntiyajya no kuvuga ati reka njye gushyingura umuntu w'inshuti yanjye nahaye inka. Murumva rero ko byaragaho mu munwa. Ariko yatinyaga kujyaho kubera iki? Yatinyaga kujyaho kubera ko Jakaya Kikwete yavuye ku perezida, ariko arakomeye umuzigo muri Tanzania, bagenda basimburana n'abasirimu. N'ibya bindi Victoire Ingabire yavuga ati mujye mureka dukore politiki y'abasirimu. Bariya rero bakora politiki y'abasirimu, barumvikana bagatora iriya shyaka ryabo Mapinduzi. Ni ishyaka rikomeye cyane, ryashyizeho amategeko. Rimwe hategeka umuntu wo mu kirwa cya Zanzibar, ubundi hagategeka muri Tanganyika, ni ukuvuga bitari mu kirwa. Nuko rero bagenda basimburana. Ni ukuvuga ko niba John Pombe Magufuli rero muri Tanganyika, uriya vice perezida we yari uyu mudamu yari vice president ari wo mu kirwa cya Zanzibar. Nta mugunda rero bagira mu gusimburana, baratora
Chama cha Mapinduzi niryo shyaka rikomeye. Hari andi mashyaka matoya ariko ntabwo ajya akoramo cyane, ibyo ni ikindi kibazo, ariko nta ibyo ntibyabuza nyine Tanzania gukomeza kuba Tanzania. Usanga ari igihugu gikomeye kihagazeho, ndetse usanga burya mu bintu bya diplomasi n'ibintu by'igitangaza, kubera ko Tanzania ikomeye kandi ikomeje kwerekana ko itajegajega kuva yabona independence muri 1961. ubu turi muri 2021, ni ukuvuga ko bamaze imyaka 60 bari muri independence, nta kintu kirayihungabanya. Ntabwo ari nko mu Rwanda cyangwa mu Burundi cyangwa se muri Congo cyangwa mu Bugande. Mbese ibi bihugu bikikije Tanzania byose usanga byarahungabanye, uretse yo yonyine niyo yashoboye gukomeza kwihagararaho, kandi koko ugasanga ari igihugu kihagazeho. Niyo ugezemo usanga abantu bafite discipline, ari abantu usanga bahagaze ku ijambo, abantu b'abagabo, nta manyanga ntaki, ku buryo uvuga uti iki ni igihugu koko. Kagame rero nagerageje kubona iyi shusho ageze muri stade aho babakiriye, yasuhuje abantu bose. Noneho uko nabibonye kuri iyo foto, nashyizemo agace k'akavideo gato cyane, yasuhuje abantu usanga agiye gusubira inyuma adahushuje uriya Kikwete. Noneho Kikwete nabonye yazanye ukuboko, Kagame bagomba kuba muri protokole amubwiye bati Kikwete nawe dore aragira ngo muramukanye. Noneho arongera asa n'usubira inyuma aramuramutsa. Urumva nyine ni bya bindi hari byo kudashaka umureba mu maso, kuko urumva karacyariyo nawe kandi aracyabyibuka, aravuga ati uriya muntu nari mvuze ngo nzamwica ndamuha intoki ndabigenza. Nubwo badutanga intoki ubu ari ugutanga kariya kaboko babagiye barakubitana inkokora. Ariko rero burya ibintu n'igitangaza n'ibyo nababwiye ntubambise nta kuruha. None se ninde waketse ko Kagame yageraho akagarukira Tanzania? Agarukira Tanzania kubera iki? Agarukira Tanzania kubera ko Kagame aragirijwe kubera ko ubu numvise ko umupaka w'Uganda urafunze imyaka ishize ari myinshi, umupaka na Kongo nawo urafunze, kuko mwumvise ko abantu bose bahora baza abaturage hariya muri za Rubavu ngo banyuze mu nzira itemewe, abaturage benshi cyane. Ushize imanza barasha barenze 10. Burundi umupaka urafunze naho. Ni ukuvuga rero ko igihugu gisigaye ni Tanzania. Rero ni ukuvuga ko Kagame ageze muri abagabo baravuga ati Tanzania iramutse ifunze umupaka, u Rwanda barutaye mu wakajwiga ntaho rwabona ruhumekera. Muzi ko u Rwanda ibicuruzwa byose biva ku nyanja y'Abahinde. Nyanja y'Abahinde rero ubundi byavaga bikanyura muri Kenya bikaza mu Bugande bikagera i Kigali ndetse bigakomeza no mu Burundi. Ubu ngubu rero ni ukuvuga ko ubwo Bugande bufunze ibyo bintu, umuhanda basigaranye, inzira basigaranye niyo muri Tanzania. Rero wumva Kagame atangiye kuyihakwaho, aravuga ati none yazafunga ntagirane, kuko ifunze u Rwanda rwa birangiye. Yego ubu ngubu bafite Rwanda, niyo mpamvu mwumva ejo bundi nakoze ikiganiro nahimbara avuga ati amafaranga menshi ajya muri Rwanda. Rwanda igura ibidege binini cyane ni isigaye itunda n'ibicuruzwa bimwe na bimwe, kuko murumva niba hasigaye inzira imwe ya Tanzania ntabwo imodoka zose zanyurayo. Ni ukuvuga rero ko basigaye bakoresha n'indege cyane. Niyo mpamvu n'ubuzima mu Rwanda buhenda, nta kuntu bakoresha ibicuruzwa bizanye n'indege biba bihenda cyane. Niyo mpamvu usanga ubuzima buhenda cyane. Ibyo kandi biranagaragara, uretse iriya myenda nyine twavuze, ariko n'ifaranga ry'u Rwanda ryaramanutse ugereranije n'idolari, ryikubise hasi cyane kubera nyine iyo mihahirane yazambye n'ibyo bicuruzwa bagura bihenze. Mbese niyo mpamvu no mu Rwanda ubuzima buhenze. Usanga ibiciro byo mu Rwanda biteye ubwoba. Harimo na politike mbi y'ubuhinzi, ariko cyane harimo n'ibyo byose by'imibanire mibi n'ibihugu bituranye, kuko buri bihugu uzi ko mu Bugande havaga kariya kawunga, havaga ibishyimbo, muri Tanzania havaga y'amafi. Mbese murumva ko ubundi bihugu birahahirana, ku isi hose ibihugu birahahirana. Kumva rero umuntu afunga igihugu akavuga ngo ndagifunga imipaka yose, ubu ntabwo bisanzwe. Yabaye nk'abadepite bakora bavuga bati Kagame nave ku butegetsi kuko arimo arica ibintu, kuko ntabwo waba utegera igihugu uvuga ngo icyo gihugu ntabwo kizahahirana n'ibindi bihugu. Ubuhimye abaturage bawe kubera ko Kagame ntacyo abaye, afite amafaranga ye, afite indege ze, yashatse kuyagura ibintu yohereza ziriya ndege ze. Ni ukuvuga rero ko ntacyo abaye, ariko abaturage barahagorewe. Mwumvise abaturage uvuga ati ngiye kugura udushyimbo hakurya ya Uganda bakamurasa, yatanze amategeko bagahita bamurasa. Uvuze ngo agira icyo bakamurasa. Ibyo bintu rero mwumva ko bikomeye. Niyo mpamvu ubona uriya perezida
uriya perezida wa Tanzania yigeze gukorera urugendo mu Rwanda, burya ni bagenzi baba bamutumye bati genda tubarize uriya mugabo wenda wowe ubwo Tanzania n'u Rwanda mu kivugana genda umaze wumve. Mwabonye ko uriya president wa Tanzania w'umusigire kubera ko nyine Magufuli yapfuye yaje mu Rwanda, ariko nta kindi cyari kimuzanye, yaraje kubwira Kagame ati ariko waduhoye ukareba kumvikana n'abandi ku baturage n'ibindi bihugu bigukikije, kubona u Rwanda rurimo wica abaturage. Urabona rero ko tubona muri kinyamakuru Igihe kiravuga ngo Perezida Kagame yakiriye Samia Suluhu wa Tanzania muri village Urugwiro ku itariki ya 2 y'ukwezi kwa 8 muri uyu mwaka nyine niho uriya mudamu yaje mu Rwanda. Reka turebe aya mashona y'ikinyamakuru Igihe. Murabona mwenyewe Kagame agiye kumwakira ngo rero Perezida Samia Suluhu. Perezida wa Tanzania ubu niwe wasimbuye John Pombe Magufuli. Muzi ko nyine nkuko nabwiye yapfuye mu kwezi kwa 3 k'uyu mwaka, yishwe bavuga ko yishwe na covid. Nawe kariya gakoko nyine ntabwo koroshye kazamara abantu. Hanyuma abana Kagame na Samia Suluhu nyine icyo gihe yaje Kigali, nababwiye ubutumwa yari afite. Ubwo rero wenda Kagame yagiye kucumbukura aravuga ati rwose ibintu mwambwiye ntabwo nabyanze, ariko reka tumanze turebe. Ntabwo byoroshye, ariko ni ukuvuga ko hari ikintu kibura gishaka guhinduka. Nkeka ko niba yagiye akararayo wenda nuko yashaka kugira ngo bacumbukure ayo magambo, arebe ko wenda umubano na biriya bihugu yagira hadohora, kuko ntabwo bishobora gukomeza kuriya niba koko Kagame ashaka kumana ubutegetsi bwe. Uko bigaragara n'ibindi bihugu bishobora kumwijandika, kandi ibihugu bituranye byose bimwijanditse. Nababwiye ko ahantu hasigaranye muri Tanzania honyine. Ni ukuvuga rero ko nabo akomeje kubitwaraho nabi, nk'uko yari yashatse kugira kuri Perezida Kikwete, akaba kaderereye byaba birangiye rwose muri izo ngendo zimeze gutyo. Kagame rero asumbirijwe uretse uriya mubano n'ibihugu duturanye, ariko muribuka ko uretse n'amadeni igihugu gifite, ariko afite n'ibindi bibazo bikomeye cyane. Iriya ntambara iri muri Kongo nayo ntabwo yoroshye, ntabwo yoroheye. Mwumvise ko Abagande Kongo yabemereye ko baza muri Kongo kugira ngo bahashye inyeshyamba za ADF. Inyeshyamba za ADF rero amakuru yose yemeza ko zishyikiwe na Kagame. Ni ukuvuga ko harimo abasirikare ba Kagame benshi. Abagande rero barashibye intangarugero ku buryo abantu bari hafi mu Rwanda bavuga ko u Rwanda rwapfushije n'abasirikare benshi cyane, benshi, ariko ngo batagira umubare. Noneho kandi nepfira muri Mozambique naho ntabwo byifashe neza, kuko muri Kagame yagiyeyo ashaka gutanga biriya bihugu bya SADC, ariko biriya bihugu bya SADC byageze aho nabyo biramwijundika ku buryo ubu abasirikare be nta kirengera bakigira. Ubu barimo barabarasa umusubizo, cyane nyine ko bavuga bati aba bantu baje ahangaha bateye n'intarutsi zaje kwivanga mu bintu bya SADC. Ni ukuvuga rero ko aho hose urumva Kagame amerewe nabi. Ntabwo ari byo gusa, ariko hari n'indi mihanda bubaka ishaka kugira ngo izagote u Rwanda iruzunguruke, u Rwanda rusigare mu cyaragati. Muzi ko ubu hari imihanda yubakwa hagati ya Kongo na Uganda izagenda muri hafi y'u Burundi, hanyuma n'indi mihanda ikanyura muri Tanzania ikazagenda ikagera ku Burundi. Ni ukuvuga ko u Rwanda rero rusigaye hagati hariya. Ntabwo uzi ko abaturage b'ejo ntabwo b'Abanyarwanda ntabwo uzi uko bizagenda. Ikintu gishoboka kereka Kagame uvuyeho, noneho hakaba undi mubano mwiza n'ibihugu bidukikije. Naho ubundi u Rwanda ruri mu mazi abira cyane, kandi imihanda murabona ibinyamakuru byose byarabivuze, dore nk'ibi byose byavuga ko imihanda barimo bayubaka, murabibona. Iki ni ibinyamakuru byose biravuga ko imihanda bagiye bayubaka. Nabwo nyine ko asumbirijwe cyane ko na biriya by'imihanda ibinyamakuru by'isi byose byarabivuze. Reba nkangaha Uganda Rwanda projet de construction d'une route contournant le Rwanda. Ni ukuvuga ko ibinyamakuru by'isi niyo byarabivuze. Ibi bintu birakomeye cyane. Ni ukuvuga ko uyu muhanda uzazunguruka u Rwanda, barimo baravuga ko umuhanda uzazunguruka u Rwanda. Niba uzazunguruka u Rwanda rero nta cyiza kirimo. Kuki se ushaka kuzunguruka u Rwanda? Nuko u Rwanda nyine rwigize kagarara rudashaka gufungura imipaka. Reba n'iki nacyo n'ikindi kinyamakuru kivuga ngo la RDC Uganda signe un accord pour la construction d'une route d'interconnexion d'un coût estimé à 334 millions de dollars.
baravuga bati u Rwanda bambaye Uganda, Kongo n'u Rwanda, Kongo na Uganda byasinye amasezerano yo kubaka umuhanda ubihuza bakeka ko bavuga ko uzatwara amadolari miliyoni 334 n'ibihumbi 500. hanyuma n'iki kinyamakuru nacyo cyitwa ASICOM, Uganda finance la construction de route avec la RDC. urabona nyine ko baravuga bati Uganda irimo irubaka imihanda muri Congo. Iki kinyamakuru cyitwa Agence Ecofin nacyo cyarabyanditse, Uganda et la RDC lancent les travaux de construction de 3 routes transfrontalières d'un linéaire de total de 323 km. Baravuga bati Uganda na RDC na Congo birimo birubaka byatangiye imirimo yo kubaka imihanda 3 izahuza imipaka y'ibihugu byombi. Ni ukuvuga rero ko nkuko nababwira u Rwanda barimo barazunguruka ntabwo uko bizagenda. Nababwiye ko ibinyamakuru byabivuze ku bwinshi. Ni ukuvuga rero ko atari ibintu byoroshye. Reba n'iki ngiki nacyo nakibereka, ni ikinyamakuru cyitwa Financial Afrique. Nacyo kiravuga kiti la RDC Uganda vont financer la construction d'une route d'interconnexion avec 334 millions 5 de dollars. Ibya bine babwiye nyine barimo baravuga bati bazubaka umuhanda nawo uzazunguruka u Rwanda. Iyi mihanda izazunguruka u Rwanda no kuyifatisha mu kabiri, kuko murumva nyine aho Perezida Kagame cyangwa u Rwanda ntabwo ari heza. None se abantu baricwa n'inzara, yarangiza ati nta muturanyi tuzavugana, abantu ndabafungirana, yarangiza ati ibintu rero arimo akora, yarangiza ndoheza abasirikare bajya kubica, yarangiza ati ndagira mbese nta cyiza ashakira u Rwanda, nubwo ahora avuga ngo ngo ashinzwe abanyarwanda ngo nta kindi, ariko ntabwo ari byo. Iyo urebye neza usanga ahubwo nta cyiza ashakira u Rwanda. Mu magambo make rero icyo twavuga ni uko Kagame yagiye muri Tanzania nyine ari nko kujya gukeza uriya Perezida Samia, amubwira ati nyabuna nawe ni wowe nsigaranye wenyine, uramenye uzandinde wavuganira ntuza uzandinde. Nawe yagiye nko gutakamba, buriya no gutakamba kuko arimo arabona ko ibintu bimwe bikomerana, kuko nibamara kumuzunguruka kuba ku muhanda ntabwo bitinda, bazagira aho nabo bose bavuga bati ntabwo tukigukeneye, ndetse nushaka no gufungura imipaka ntabwo tuzongera kunyura iwawe. Urumva rero nibyo njya mvuga, umuntu uzasimbura Kagame azaba afite ingorane zikomeye cyane, kubera ko ibi ni ibibazo byose arimo ashyiraho, ni inzitizi ashyiraho ku Rwanda. Inzitizi rero ku bantu bazamusimbura bazaba bafite ingorane zikomeye cyane kugira ngo bazongere bakore umubano n'ibindi bihugu. Urumva iriya mihanda nimara kuboneka, ubundi ariya makamyo yasoraga imisoro myinshi mu Rwanda ku mipaka, yanyura ku mipaka niko buri kamyo yasoraga amadolari. Ubu ngubu rero ayo makamyo yose agiye kwinyurira za Tanzania, yinyurire muri Congo. Ni ukuvuga ko u Rwanda mbese u Rwanda ruzaza ruzaba ari ahantu habi cyane, kandi rushyizwemo n'umuntu wiyemera bya bindi bavuga ngo inarinjye ni ibintu bita ego. Ni umuntu afite ego surdimensione, ni ukuvuga ko afite inarinjye ikabije cyane, kwiyemera ibintu byo kwiyemera. Kandi muri iyi si nababwiye ntubamba isi ntakurura, kandi burya ngo nta vumbi ritararenga, ntabwo bavuga ngo ndihagije. Mu isi nta muntu wihagije, nta n'umuntu umwe wihaza nkanswe igihugu nacyo ntigishobora kwihaza. Kandi ibyo ngibyo bikubitiyeho ko mwumvise nyine ko no mu mahanga ejo bundi Abongereza mwumvise bavuga ko bagiye gufatira ibihano abanyarwanda, cyane cyane bavuze muri ya Johnson Businge, bafatana n'uwo witwa Jean Ruhunga. Abo bose nabo bagiye gufatirwa ibihano. Urabona nuko batabivuga, ariko hari abantu benshi bakikije Perezida Kagame nabo bagiye gufatirwa ibihano, kandi nanone bitewe na Kagame wagize atyo ngo bashimute Rusesabagina, amahanga agatabaza ati Rusesabagina murekura, akanga akongera kinangira bya bindi byaye narinjye nahoze mbabwira ikabije, icyo bita ego surdimensione. Icyo bita ego surdimensione harimo n'ikintu cyenda kumera nk'uburwayi. Iyo umuntu wumva hari abantu bajyaga mujya mubona abantu uvuga ngo ngiye ndi Imana, cyangwa ati ngiye naguruka, ati ngiye ndi izuba, ati barya abantu burya bagira ego surdimensione, yagira akagira ngo ni isi yose. Bya bindi hari umuntu utwara Fontaine yigeze kuvuga ngo hari igikeri cyashatse kwitumbisha ngo kingane n'inzovu, kigezeho kiraturika. Kugira ego nini cyane ni ibintu bibi cyane, ngira ngo mwabonye abantu bafite ego rimwe na rimwe bavuga ibintu bitari byo, akavuga ati ngiye naguruka, ngiye naterura inzu, ati ngiye ndi kanaka. Mbese ibintu bya ego umuntu yibwira ibintu bitari byo. N'ibindi ni kimwe,
nuko nyine abanyarwanda aribo bigiraho ingaruka bakaba bakomeje kwicwa n'inzara no gupfa ku bwinshi babarasa bagira bate ariko ibyo byose nyine no kubera ubuyobozi bubi hari abantu njya mbona urubyiruko rwo mu Rwanda bavuga ngo dufite ubuyobozi bwiza ariko nta buyobozi bwiza ejo bundi nababwiye ko urubyiruko rwo mu Rwanda ruzari hari amadeni yose mu minsi iraza mu myaka izaza uzasanga igihugu cyarijwe n'inzara uzasanga igihugu kidafite umubano mwiza n'ibindi bihugu uzasanga amahanga yarufata ibihano mpuzamahanga none se abo bantu urubyiruko ruvuga ngo njya mbabona kuri za tweet rwose usa naho kandi barize ari abantu bize ariko bagombye kureba bagacana ku maso bakabona ko u Rwanda aho rujya atari heza bagombye kujya bafata ubutwari bwabo bakavuga bati nyamara twiga ekonomi twiga relation internationale kw'amahanga bana u Rwanda rwacu rujya ntabwo ari nako gasesengura gatoya nagira ngo muri weekend nako mugatekerezeho muvuge mutekereza ko u Rwanda rwacu aho rurimo bijya ntabwo ari heza ngaho mwirirwe mugire weekend nziza yari Musabyimana Gaspard.